Amakuru aryoshye kandi yizewe kandi wayasanga usibye kuri Hot Time TV. Subscribe is the only key. Mu mahanga naho corona virus yarabahungabanyije mu rwego rw'imikino. Mu Bwongereza, nyuma yo gusubika irushanwa rikuru Premier League, haribazwa uburyo umwaka warangizwa. Hari abatangiye gutanga ibitekerezo by'uko irushanwa ryarangira uko rihagaze uyu munsi, Liverpool igahabwa igikombe, dore ko yananikiye andi makipe yose. Gusa mu rwego rw'imibare byose biracyashoboka. Liverpool ishoboye gutsinda indi mikino ibiri yakwegukana igikombe cyayo, ariko na Manchester City ikaba yagitwara mu gihe yatsinda imikino icyenda isigaye, ariko na Liverpool ikayitsindwa uko yakabaye. Impaka ziracyari zose kandi birashoboka ko zakomeza, dore ko hari n'amakipe abona ko imikino icyenda isigaye ishobora guhindura byinshi. Aya ni nk'aharanira kurangiza umwaka ari mu makipe ane ya mbere yemererwa gukina Champions League, ndetse n'amaranira kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Ubwo twavugaga Liverpool, ikipe niyo byagaragaye ko ifite agaciro kanini ku isi. Liverpool ngo niyo ifite abakinnyi bafite agaciro kari hejuru ku isoko ugereranyije n'andi makipe yo ku mugabane w'Uburayi. Liverpool iza ku isonga n'agaciro ka 1,400,000,000 z'amayero, ikurikiwe na Manchester City ibarirwa agaciro ka 2,240,000,000. Amakipe abiri akomeye yo muri Espagne, Barcelone na Real Madrid, akurikiranye ku mwanya wa gatatu n'uwa kane. Chelsea ni iya gatanu, naho Manchester United ikaba iya gatandatu. Mu mukino wo gusiganwa mu modoka wa Formula 1, umukinnyi wa McLaren wari watahuweho indwara ya COVID-19 ngo aragenda yoroherwa. Uburwayi bw'umwe mu bakinnyi ba McLaren bwatumye irushanwa rya Australia Open bari bitabiriye rihagarikwa. Gusa ngo abagize ikipe yose bagomba kuguma mu kato mu gihe cy'ibyumweru 2 uhereye ku gatanu w'icyumweru gishize. Mu mukino wa tenisi naho, nta rushanwa na rimwe rishobora kuba mbere y'itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatanu, mu gihe yari yasubitswe kugeza ku itariki ya 20 z'ukwezi gutaha. Guhagarika imikino iyo ari yo yose ngo biri mu rwego rwo kwitwararika ubuzima bw'abakinnyi. Amarushanwa agomba kugirwaho ingaruka n'iki cyemezo ni nk'irya Indian Wells, Miami Open, Monte Carlo na Barcelona. Turabashimye inshuti mwari kumwe natwe. Ikiganiro cyacu ntatugisoreje mu ijoro ryiza.